Yesu ashimwe bene data. Turasuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Turabishimiye cyane, turabakunda, turabazirikana, turadutekereza ku bantu bose batuye kuri iyi si kugira ngo tubashe kubaganiriza ku ijambo ry'Imana cyane cyane muri ibi bihe bigoye, ibihe by'icyorezo. Coronavirus ni icyorezo gikomeye kiri kuzengereza isi, ariko nk'abakristo, nk'abakozi b'Imana, nk'abamenye Yesu wacu w'imbaraga, Yesu ukomeye, Yesu ushobora byose, Yesu Imana ikomeye, ntabwo dukwiye guhungabana, ntabwo dukwiye ko nk'abantu badafite Imana. Yesu yaravuze ngo ndagira ko ntabwo mbasize nk'imfubyi. Ntabwo turi twenyine, urugamba turi kurwana narwo Yesu ari kumwe natwe. Mwene data, Yesu ari kumwe nawe. Uko ibintu biri kukuzunguza kose, umenye ko Yesu ari hafi yawe, kandi humura ntacyo uzaba. Ndagira ngo bakomeze bene data, mwigira ubwoba, wicika intege, wikwibaza byinshi, wipanika, wihinda imishyitsi, wikuva ko ibintu byacitse. Oya, kuri Yesu ntabwo byacitse. Kuri Yesu haba ari igisubizo igihe cyose. Ahubwo turasabwa kumwizera kandi no kugenda tumwubaha, dukora ibijyanye n'ijambo rye. Tukibuka yuko igihe cyose Yesu ntahaba yagiye. Uyu munsi nifuje ko tuganira ku ijambo tubona mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka ibice 16 guhera ku murongo wa 19 kugeza 29. Ni amagambo tuza gusomerwa mu kanya avuga ku mugani w'umutunzi n'umukene. Aya magambo iyo tuyasoma tubona atandukanye, nubwo handitse ngo umugani w'umutunzi n'umukene, ariko ibivugwamo Yesu yabivuze nkaho mu by'ukuri ahubwo byabayeho. Uriya mutunzi tubaza kubona ibye, tubaza kubona n'iby'umukene, ariko iri jambo naryifashishije kugira ngo mbashe gusobanura ikintu gikomeye muri iki gihe isi ifite. Kera habagaho ibibazo, kuko ibibazo nta gihe bitabayeho. Kuri iyi si hagiye habaho ibibazo bikomeye. Iki si icya mbere kibayeho. Noneho hakabaho abantu Imana yabaga yaratoranije kugira ngo babashe kuvuga, basobanurire abantu, basobanurire isi, babwire abantu uko ikibazo gihagaze, uko Imana ikibona, n'icyo abantu basabwa. Iyo ukurikije ibyo twumva, ibyo dusoma, ubona ko muri iki gihe abantu basa nkaho bari mu gihirahiro. Hari nawe atinyuka bakavuga ariko ngo babandi basenga ngo ya Mana yabo ko nta kiri kuvuga, ko mbona nabo bari kubaba, nabo babuze uko bifata. Ya Mana basenga ubu ngubu ibamariye iki? Ese itandukaniro ryabo natwe ko ntaryo tubona. Ndashaka ko uyu munsi tureba mu ijambo ry'Imana, tukareba igisubizo kuri iki kibazo abantu bibaza. Imana ntaho yagiye, n'abantu b'abakozi b'Imana ntaho bagiye, n'ijambo rigomba kuvugwa ntaho ryagiye. Ahubwo dukwiye kumenya uko tumeneje, uko tumenya uko ibintu bimeze muri iki gihe cya none,
kugira ngo tubashe kwitwara nk'abantu koko bazi ko Imana yacu ikivuga, yego, ko abakozi b'Imana babasha guhishurirwa bakiriho, kandi ko umwifato wacu nk'abantu nawo ufite ukuntu Imana ubushaka. yego. Uro tugiye gusoma aya magambo noneho turebe tuyifashishije turebe icyo tuvuga kuri iyi ngingo yuko abantu bakwiye kumenya ko Imana ikivuga, Imana iracyavuga, kandi abantu bakwiye gutega amatwi ijambo ry'Imana bakamenya icyo Imana bashakaho mu gihe cya none, mu gihe cy'icyorezo nk'iki ngiki. Ndagira ngo usabe umukozi w'Imana usome muri Luka 16 nyine aho bamaze kuvuga. Turasoma Luka 16, turahera ku murongo wa 19 tugeze ku murongo wa 20 turageza ku murongo wa 31. Umutwe w'amagambo haranditse ngo umugani w'umutunzi n'umukene. Hariho umutunzi wambaraga imyenda y'imihengeri n'iy'ibitare byiza iminsi yose agahora adamaraye. Kandi hariho n'umukene witwaga Lazaro wahoraga aryamye ku muryango w'uwo mukire, umubiri we wuzuyeho ibisebe. Imbwa nazo zarazaga zikamurigata mu bisebe, kandi yifuzaga guhazwa n'ubuvungukira buva ku meza y'umutunzi. Bukeye umukene arapfa, abamarayika bamujyana mu gituza cya Aburahamu, n'umutunzi nawe arapfa arahambwa. Ageze ikuzimu arababazwa cyane, yubuye amaso areba Aburahamu ari kure na Lazaro ari mu gituza cye. Arataka ati, Aburahamu sogokuru, mbabarira wohereze Lazaro akoze isonga y'urutoki rwe mutuzi antonyangirize ku rurimi, kuko mbabazwa n'uyu muriro. Aburahamu aramubwira ati, mwana wanjye, ibuka yuko wahawe ibyiza byawe ukiriho, Lazaro nawe yahawe ibibi, none aguwe neza hano, naho wowe urababazwa cyane. Kandi uretse n'ibyo, dore hariho umworera munini bikabije hagati yacu namwe, washyiriweho kugira ngo abashaka kuva hano kuzaho muri batabibasha, kandi n'abavaho batagera hano. Nawe ati, ndakwinginze sogokuru, ngo nibura umwohereze kwa data, kuko mfite bene data 5, ababurire ngo nabo batazajya aha hantu ho kubabazwa cyane. Aburahamu aramubwira ati, bafite Mose n'abahanuzi babumvire. Nawe ati, oya sogokuru Aburahamu, ahubwo nihagira uzuka akabasanga bazihana. Aramubwira ati, nibatumvira Mose n'abahanuzi ntibakwemera naho umuntu yazuka. Amen, amen. Aya ni amagambo akomeye cyane, niyo tugiye kuvugaho muri aka kanya. Ni amagambo afite ubusobanuro bwinshi, ugiye kwinjira muri iri jambo warivuga n'amasaha menshi, ariko ndashaka kuvuga gusa ahantu hariya Aburahamu yavuze ngo bafite Mose n'abahanuzi babumvire. Niho nshaka kuvuga. Ariko mbere yuko yenda mpagera, ndashaka no kuvuga nanone ko iyo abantu bapfuye bafite aho bajya hatandukanye bitewe n'uko umuntu yitwaye akiriho, akiri ku isi, akiri muzima. Umuntu wapfuye yizeye Yesu agereranywa na Lazaro hano muri iri jambo, ajya mu gituza cya Aburahamu, niko bavuga, cyangwa se muri paradizo, cyangwa se ahantu heza. Noneho umuntu upfuye atarizeye Umwami Yesu, atarigiza amwakira mu bugingo bwe, nawe ajya ahantu hariya hari umubabaro, bari nk'umusogongero, kuko ntibarahanwa by'intangarugero nk'uko biteganijwe, ariko basogongeraho. Hari abasimatinda cyane, ahubwo icyo ndashaka kuvuga ngo
niba utarakira Yesu mwakire, kuko nibyo byiza kugira ngo ucike hariya hantu uriya mutunzi yagiye. Yego. Kuba umutunzi ubwabyo sibyo bijyana umuntu ahantu habi, Oya. ahubwo nuko yitwaye nabi mu butunzi bwe akarinda apfa atizeye umwami Yesu. Ariko ndashaka kuvuga ku ijambo ry'uyu munsi rero, ni ijambo rivuga ngo Aburahamu yasobanuye ibintu uko bimeze. Yabwiye uriya muntu ati, abantu basigaye ku isi, wewe wamaze gupfa biraboneka uri no kubabazwa cyane, ariko abantu basigaye ku isi harimo n'abavandimwe bawe bafite Mose. Yes. Ubundi Mose representing mbese ahagarariye amategeko y'Imana. N'abahanuzi, abahanuzi bahagarariye ibintu byose byahanuwe n'abahanuzi. Mbese Mose n'abahanuzi ibyo bakoze cyangwa se ibyo barepresentinga bigize Bibiliya yose. Yego. Ari nabyo nyine Yesu yasohoje ku musaraba. Cya gihe arimo ko igihe agiraga ishusho irabagirana, haje Mose ahagarariye amategeko, haza na Eliya ahagarariye ubuhanuzi bwose bw'abahanuzi igihe bari kuri wa musozi. Yego. Musozi. Nuvuga mbese nuvuga ngo Mose ni nko kuvuga ngo nguhaye akira iby'amategeko byose, Yesu ni wowe ugiye kubihanirwa kuko byananiye abantu. Yego. Eliya nawe araza avuga ati, nanjye nguhaye iby'abahanuzi bose kuko n'ubundi byarabananiye abantu, ndabiguhaye, hasigaye rero ngaho va ku giti dore umuntu. Yego. Amategeko dore nguyu Yesu, ubuhanuzi nguyu Yesu. Twebwe turangije ibyacu, hasigaye Yesu agiye kurwana n'ibyo bintu, akora umurimo akemura ikibazo kuko isi yagomba kurimbuka. Yego. Uyu munsi rero mbabwira ikintu kimwe. Ijambo Aburahamu yavuze yuko isi ifite Mose ikagira n'abahanuzi, nuvuga ngo isi nta kintu ibuze kugira ngo abantu bakizwe. Yego. Ibintu byose birahari. Dufite Mose, dufite abahanuzi, cyangwa se Yesu yasimbuye cyangwa se yafashe inshingano y'ibyo byombi. Ibyo Mose yakoze by'amategeko n'ibyo yaje ahagarariye by'ubuhanuzi, Yesu yabifashe mu kiganza cye, cyangwa se ajya ku musaraba agiye gusohoza ibyo ngibyo byombi kugira ngo abantu babone agakiza, abamwemeye, abamwizeye nk'umwami n'umukiza kugira ngo babone agakiza. Yesu yarabirangije ku musaraba. Yesu yavuze ko byose birangiye, byose abirangije, ahasigaye n'ahawe kugira ngo mwizere nk'umwami n'umukiza. Nanjye ngira narabikoze. Yego. Ahasigaye tukazajya mu ijuru. Nta kindi. Nta kindi. No, iyo wizeye umwami Yesu uba ukamwemera mu bugingo bwawe ko yinjiramo, ubu mwizeye nyine nk'umwami n'umukiza, ubwo ubukijijwe akakubera umwami, akakubera umwami, ngo ngo ukihana ibyaha byawe byose, ukamusaba imbabazi akaziguha, ntazimana. Hanyuma kandi ukemera umurimo yakoze ku musaraba i Golgotha ko yawukoze ku bwawe. Icyo gihe iyo ubyemeye gutyo, iyo wemeye ko Yesu ari umwami, ukamusaba imbabazi z'ibyaha byawe byose, hanyuma ukemera ko yapfuye yabambwe ku bwawe, ko ari amaraso yamenye ku bwawe ku musaraba, icyo gihe umwemeye nk'umukiza, ubwo ubonye agakiza k'Imana. Aya magambo rero mpamvu nashatse ko yavuga, ndagira ngo mvugane n'abantu bafite imyumvire ibereka yuko Imana itakivuga. Ndagira mvugane n'abantu bari kwibwira ko muri iki cyorezo turimo, isi irimo gucamo, ko Imana icecetse itari kuvuga. Ndagira mvugane n'abantu bihebye bari kumva ko nta Mana ibaho. Ndagira mvugane n'abantu bafite intambara nyinshi mu mitima, bibaza ngo Mana ibi ngibi burimo ni ibiki? Icyorezo cyaje nta kiri kuvuga. Abantu bashize Mana nta kiri kuvuga, nturi gutabara abantu, nta uri kutubwira ngo tumenye icyo utekereza ikiri ku mutima wawe. Ndagira mbabwire ijambo ry'Imana Imana yampaye uyu munsi ni ijambo rishaka gusobanura iki kibazo. Uyu munsi ntago ushobora kubona Mose imbere yawe. Uyu munsi ntago ushobora kubona Eliya imbere yawe. Ariko uyu munsi ushobora kubona ijambo ry'Imana imbere yawe.
ushobora kuryumva, ushobora kwitegereza kuri social media, YouTube n'ahandi, ushobora kubona ijambo ry'Imana. Uyu munsi Imana iri gukorana n'abakozi bayo n'ubundi nta cyahindutse. Mose n'abahanuzi barahari bari mu kuvuga. Ijambo ry'Imana riri kuvuga ku buryo busobanutse. Ndetse no kuba na social media ubu nta kibazo kikiriho cyo gushakisha. Nabonye abantu bafite amatelefone ni hafi bose, n'abakene n'abafite abakene usanga ayikenanye, ariko akagendana mu ntoki. Byerekana yuko communication kugira ngo ubutumwa bwiza bw'Imana bugere ku bantu ni ibintu byoroshye cyane kandi mu kanya gato kandi ahantu hose. Uyu munsi rero ijambo ry'Imana kugira ngo tuvuge mu ncamake uko narihawe, ndagira ngo nkubwire mwene data, ufite pastor wawe mu itorero ryawe, ufite abandi bakozi b'Imana yendo ukurikirana kuri YouTube, abakozi b'Imana nawe wizeye ko kuba ari abakozi b'Imana batavangira abandi, ndavuga abakozi b'Imana bahamagawe. Ijambo ry'Imana rikuzaho riturutse ku mupastor wawe, ryakire nk'ijambo ry'Imana rivuye ku Mana, uriho agaciro. Navuga ngo mukwiye kwihana, ihane nyine ubwo Imana yavuze. Nuko Imana ivuga. Ijambo ry'Imana nirikuza ari kugira ngo kwizera kwawe kwagiye he, ko udafite kwizera kandi usabwa kwizera kuko ufite Imana nk'umurengezi wawe. Icyo gihe ugomba kwizera Imana. Ijambo ry'Imana nizo rivuga ngo ubasha gusengerwa ugakira uburwayi bwawe. Wemere ko Imana ivuze ko ubasha gusengerwa kuko ukanakira mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana nizo rivuga ngo Imana yaje yatabaye, itabaye isi, wishidikanya watabawe nyine. Ijambo ry'Imana nizo rivuga ngo ntutinye, ndi Imana yawe, ni jyewe Uwiteka ubivuze. Yakire gutya nyine, Imana yavuze koko ntutinye, ubwo Imana yavuze nyine. Ijambo ry'Imana uri kuzaho uyu mwanya rivuga ngo iki? Riravuga ngo Mose n'abahanuzi barahari n'ubundi, ariko ntago baza physically, ntago baza ngo babone nkuko Mose yarameze cyangwa Eliya. Bari kuza banyuze muri je, bari kuza banyuze mu mukozi w'Imana wundi ukuyoboye aho muri itorero ryawe. Biri kuza binyuze kuri social media ku bakozi b'Imana bari kutambutsa ijambo ry'Imana ku bwinshi ngo bafashe isi muri iki gihe. Nakabura abakozi b'Imana kugira ngo bakozi b'Imana muhaguruke muvuge. Ikindi gihe cyo kuvuga ntimutegereze ngo muzavuga icyorezo cyavuyeho. Oya, muvuge, mutabarize isi, muhumurize abantu, mubwire abantu by'urutse umutima, mufashe abantu muri iki gihe gikomeye. Iki ni igihe cyo gukora. Abakozi b'Imana muhaguruke mukora umurimo w'Imana. Iki ni igihe ni mwebwe ba Mose. Niba abantu batangiye kwibaza ngo ese ya Mana yabo, ese Mose ko ntawe tubona, ese kutabona Eliya, biraterwa no kwenda abakozi b'Imana bamwe bacecetse. Bakozi b'Imana muhaguruke muvuge kugira ngo abantu be kugira aho bibaza ngo ya Mana abagabo bajyaga basenga yagiye hehe. Twime Satani amahirwe yo gukoresha abantu ngo bahinyure Imana yacu. Twime Satani amahirwe yo kugira ngo abantu bashidikanye ku Mana yacu. Twime Satani amahirwe ayo ariyo yose mu gihe nk'iki cy'icyorezo. Abantu bakozi b'Imana muhaguruke, abakijwe mwese muhaguruke, abantu twese tuzi Imana duhaguruke, tuvuge. Imana iri mu kuvuga. Imana ntabwo ari ikiragi, Imana ntabwo icecetse. Imana iri kuvuga muri iki gihe cy'icyorezo. Imana iri kuvuga. Abafite amatwi yo kumva bari kumva, abantu bari kumva, bari gukurikira ijambo ry'Imana riri mu kuvugwa. Imana iri mu kuvuga. Ntabwo Imana ituje, ntabwo Imana icecetse, Imana iri mu kuvuga. Bene data, iki ni igihe cyo kugira ngo tumenye yuko Imana yacu itahindutse, ntigihinduka. Uko yavugaga cyagiye n'ubu biracyavuga, uko yakoraga cyagiye n'ubu biracyakora. Imana yacu ntawe yagiye, Imana yacu irahari. Mose n'abahanuzi turahari. Muhaguruke abakozi b'Imana, dusimbure ba Mose, dusimbure Mose, dusimbure Eliya, dukora umurimo w'Imana. Abantu be kugira aho bajya mu gihirahiro bibaza niba Imana ibaho muri iki gihe, niba Imana ni mu kuvuga,
ese ko Imana itari kumvikana, Imana ni mu kuvuga, ahubwo bakozi b'Imana mushyiremo imbaraga nyinshi kugira ngo ijambo ry'Imana ritambuke ku bwinshi, n'imbaraga rigere ku bantu, abantu bamenye ko Imana yacu iriho, Imana yacu yatabara isi, Imana yacu ishobora gukiza, Imana yacu ivuga, Imana yacu ikomeye, Imana yacu ifite imbaraga, Imana yacu iteye ubwoba, Imana yacu ishobora gutabara isi igihe icyo ari cyo cyose. Amena. Yesu ashimwe. Amena. Hari icyo bivuga? Hari icyo mvuga. Ijambo ndarikunze kuko Mose n'abahanuzi bariho, barahari kandi bari gukoreshwa n'Imana. Muri iyi minsi abantu batewe nacyo nakita icyorezo cyo gupinga abakozi b'Imana, cyo gupinga ijambo ry'Imana, cyo gutemera ubutumwa bwiza. Icyo nacyo ni icyorezo tugomba gusenga kikavaho mu izina rya Yesu, abantu bakemera ko ijambo ry'Imana rifite imbaraga kandi rikora. Abakozi b'Imana bariho, nubwo wenda hari koko abinza cyangwa se abavangiwe, ariko reka mbabwire, ijambo ry'Imana ryo ntabwo rihinduka. Reka mbabwire, umuntu ashobora kuvuga ijambo ry'Imana mu by'ukuri wenda Imana itanamwishimira, adakora wenda n'ibikwiriye, ariko ijambo ry'Imana ryo ni ijambo ry'Imana. Mwibuke ko hari naho bavuga ko bashobora no kuba ibyapa bakakuyoboza ijambo ry'Imana kandi wenda bo batari mu rugendo bagenda, nabyo birashoboka. Ariko icyo mvuga ni uko ijambo ry'Imana rihora ari ukuri. Uku ni ukuri kuzuye. Ijambo ry'Imana ni ukuri, ni nayo mpamvu tutagomba kurisuzugura, ni nayo mpamvu tutagomba kureba kubavuga. Reba icyo bavuga, reba ijambo ry'Imana rigufashe rikubake, nawe urishyire mu bikorwa bizakubeshaho. Imana itugirire neza. No kuvuga ngo muri iki gihe cya none abantu bakeneye ubutabazi, abantu bakeneye ko Imana ibatabara, abantu bakeneye ko Imana ibakura mu kaga. Nibyo rero Imana yacu irumva kandi igasubiza. Ariko reka mbabwire, iri jambo ry'Imana ririmo byose, ririmo gutabarwa, ariko ngera rikabamo n'imiburo. Abantu bari kuburirwa. Reka mbabwire, Imana ni nziza, turayifite nk'Imana, turayifite nk'umutabazi. Hari icyo dushaka ku Mana ko yadukorera, kandi Imana buri ibyo tuyishaka irabikora. Kenshi iyo tuyitabaza iradutabara. Ariko bene data, nagira ngo mbabwire ngo mu gihe cya none hari icyo Imana idushakaho natwe. Noneho reka tuvuge ngo niba hari ibyo dushaka ku Mana, Imana nayo ikaba hari ibyo dushakaho. Aho hantu nagira ngo muhatekereze cyane. Twe kwikunda ngo twumve ko ibyo dushaka ku Mana byanze bikunze igomba kubikora kugira ngo tugire amahoro, kugira ngo dutabare. Niba nayo hari ibyo dushakaho tukaba tutarimo kubikora, ubwo murumva tutarimo kwikunda. Niba se Imana yaravuze ngo reka noneho abantu ndebane nabo, hari ibyo nshaka ko bahindura, ndashaka ko bahindura ingeso zabo, noneho nanjye nkakora ibyo bari kunsaba. None twebwe turi kureba ibyo turi gusaba gusa, Imana nidutabare nibikore. None ibyo Imana iri kudusaba twe ntitubikore. Ubwo ndahera ku ijambo ry'Imana umukozi w'Imana avuze, nuko ubutumwa bwinshi buri gutambuka. Abakozi b'Imana benshi bari kuvuga nkuko turi kubibona. Ese ibyo bari gusaba, ibyo Imana iri kubatuma, ibyo bari kwerekwa, ubutumwa bari kutuzanira turi kubwakira. Ese hari icyo turi guhindura? Hari icyo turi guhindura ku buzima bwacu? Umukozi w'Imana umwe yaravuze ati, ubu mu gihe cya none abantu baratinya, abantu bari gushaka Imana. Atariko mfite ubwoba ko iki cyorezo Imana nigikura nkuko turi kubiyisaba. Mfite ubwoba ko abantu bazongera bagasubira mu byo bari barimo. Mfite ubwoba ko abantu bazongera bakadamarara. Mfite ubwoba ko abantu bazongera bagashayisha, bagasubira mu businzi, bagasubira mu busambanyi, bakajya kuraguza, bakajya guterekera, bakajya mu bwicanyi, bakajya mu bugambanyi. Ati mfite ubwoba ko abantu bazasubira muri. Mwaretse tukabwira Imana ko twihannye tumaramaje, kandi ko tutazasubira mu bibi, Imana ikadutabara. Amen. Imana itugirire neza. Bene data, Imana itugirire neza. Gusoza, urakoze cyane umukozi w'Imana. Amen. Tugiye gusenga Imana. Ndagira ngo mwene data wari utangiye gushidikanya ko Imana yacu itari kuvuga mu gihe isi yugarijwe. Ntabwo ari byo. Aburahamu ati bafite Mose n'abahanuzi. Yego, nibatabumvira. Te kuko nibatabumvira, yandi ravuga ngo nibatabumvira, nibatumvira Mose n'abahanuzi, ngo ntibakwemera ngo naho umuntu yazuka akaza akababwira. No kuvuga ngo abantu bakunda ibitangaza, akavuga ati habonetse umuntu uzutse akaza akatubwira ijambo, oye twamwumva rwose.
ariko umuntu uzutse ntabwo aje arusha ubushobozi Mose n'abahanuzi. Yego. Nubwo yazuka ntabwo yazasimbura Mose ntabwo yazasimbura abahanuzi. Ubwo rero mwinezezwa no gushaka ko hagira abazuka kugira ngo mwizere Imana. Ahubwo mwizere Imana binyuze mu ijambo ryayo riri mu kunyura muri Mose n'abahanuzi b'iki gihe ari bo bakozi b'Imana b'iki gihe uyu munsi. Uyu munsi usabwa kwizera Imana kandi ndasaba rwose nkomeje kugira ngo ikintu cy'ubwoba kive mu bantu. Hari icyorezo koko kiri mu bantu ariko hari ikindi cyorezo gikomeye cy'ubwoba. Ubwoba ndetse bufite imbaraga kurusha n'icyorezo ahubwo hamwe na hamwe. Ubwo ni ibyorezo bibiri. Hari icyorezo gisanzwe hakaba n'icyorezo cy'uburwayi nako cy'ubwoba. Yerekana yuko icy'ubwoba rero cyo burya ni umwanzi Satani ukizana. Ndikindi nuko ariko ubwoba ntabwo buva ku Mana. Ntabwo ubwoba buva ku Mana. Iyo umuntu afite ubwoba n'umva afite ubwoba ijya usenga Imana Imana ikuvanemo. Mperutse kubivugaho natambukije ubutumwa nyine nanditse. Ndavanti hari ibintu burya bitabangikana. Mu buzima hari ibintu bitabangikana. Ndavanti nk'abakristo abantu bamenye Imana hari ibintu bibiri bitagomba kubangikana. No kuvuga ngo ubwoba ntabwo bubangikana no kwizera. No kuvuga ngo iyo ufite ubwoba kwizera kuragenda. Noneho kandi iyo ufite kwizera kumwe gukomeye ubwoba buragenda. Ni ibintu bibiri bitabangikana. Tujye gusenga Imana rero bene data bashiki bacu. Tujye gusenga Imana twinginga Imana kugira ngo yihishurire abantu bari kuyibazaho no kwishidikanyaho. Imana yacu ntabwo yahindutse ni ya yindi, ni Imana ikomeye kandi Imana y'umutabazi kandi Imana igukunda. Imana yo mu ijuru, Mana ushimwe, Imana yari mu ijuru n'isi ni inshuti yawe mwene data. Ntufate Imana nk'umwanzi ahubwo Imana ifate nk'inshuti iruta izindi zose. Tujye gusenga Imana kugira ngo Imana iguhishurire ko kuri iyi si hari Mose n'abahanuzi mu bundi buryo. Iri jambo ry'Imana ririmo kumva ubu ngubu ntabwo ari Mose urimo kurivuga ariko Imana yarizanye kugira ngo uryumve. Ntabwo ukeneye Mose byaze bikunze, nta nubwo ukeneye Eliya byaze bikunze, ahubwo ukeneye ijambo. Ijambo rero ngiri ryaje uyu munsi gushidikanya ku Mana kukuvemo. Wongere ugire ibyiringiro bikomeye mu Mana yawe. Tugiye gutabarwa bene data, tugiye gutabarwa. Mwipanika, mwigira ubwoba, mwishidikanya ku Mana, mwikwiheba, mwibunza imitima. Tugiye gutabarwa. Ugire kwizera Imana gusa mu izina rya Yesu. Reka dusenga Imana. Mwami Imana yacu turagushimye cyane. Turagushima ko uri Imana iriho, uri Imana ikomeye, uri Imana ishobora byose, uri Imana izi byose, Imana ibera hose icyarimwe. Nukuri uriho kandi urakomeye, kandi urakora, kandi urumva, kandi uratabara, kandi uravuga. Vugira mu ijambo ryawe. Mose n'abahanuzi baracyahari. Mana ushimwe cyane kubwira ijambo. Ushimwe ko rigiye kubaka imitima ya benshi. Ushimwe ko benshi bagiye gusubizwa mu intege kandi bakitabira kujya bumva ijambo ryawe, bakitabira kumva icyo uvuga. Unyuze muri Mose n'abahanuzi muri iki gihe cya none abakozi bawe bariho, barimo baravuga ubutumwa, barimo baravuga ibyo babwira. Benshi uri kubiyereka, benshi uri kubatuma. Twingize Mwami kugira ngo abantu bumve ubutumwa kandi babwumvire kandi nukuri babushyire mu bikorwa. Imiburo yawe iri gutambuka, uri kuburira abantu, uri kubabwira icyo bashakaho. Ashaka abantu bihana, bakareka ibibi, bakava mu byaha, bagakora ubushake bwawe, bagakora ibyo ijambo ryawe risaba Mwami. Nawe ugatabara isi, nawe ugatabara ibihugu byacu, ukabirengera Mana, ukihesha icyubahiro kuri Imana yahozeho, Imana iriho kandi Imana izahoraho iteka ryose. Ntabwo ujya uhinduka, uri Imana ibihe byose, uzahora uri Imana ibihe byose. Abantu babyemera batabyemera, uriho Mana kandi urakomeye kandi ugenda wigaragaza mu bihe bitandukanye. Twagiye tubona ineza yawe, twagiye tubona gukora kwawe, na mu bihe nk'ibi Mana turinginze ngo twongere tubone ineza yawe, twongere tubone gukora kwawe, twongere kubona imbaraga zawe. Urakoze rero kugiye gukora byose nk'Imana, ukihesha icyubahiro, isi gatabarwa, icyubahiro kikaba icyawe. Nukuri ukigaragaza, ukereka amahanga kuriho kandi kushobora byose. Urakoze kugiye kubikora, natwe turabyizeye, tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe imigisha bene data. Amen.